Shalom, shalom. Ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Imana Abraham, Isaka na Yakobo ibaho umugisha kandi bagirire neza. Uko bisanzwe muri kumwe na Bishop Karemera Emmanuel kuva mu Living Word Church. Imana rero ibaho umugisha kandi bagirire neza. Na ni muri ya saha igitangaza ku buzima bwawe. Tuba tuni ku ntambara yo mu mwuka. Tuba turi mu ntambara yo mu mwuka. Yesu yaravuze ati nabonye Satani agwa ameze nk'umurabyo mbaha ubutware n'ubushobozi gukandagira inzoka na Scorpio n'imbaraga z'umwanzi zose nta kintu na kimwe kizagira icyo kibatwara. Haleluya. Paulo yaravuze ngo mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mushobore guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Haleluya. Mutware intwaro zose z'Imana. Mukristo agombye kuba afite intwaro zose z'Imana. Wowe udukurikirana muri aka kanya ugombye kuba ufite intwaro zose z'Imana. Nutagira intwaro zose z'Imana uzatsindwa n'umwanzi. Umwanzi azagutsinda. Satani ntaryama, Satani ntasinzira. Arakora. Kandi akorera mu bantu twiriranwa nabo, akorera mu bantu tugendana nabo, akorera mu bantu tubana nabo ubuzima bwose kandi umunsi ku munsi. Rero mutware intwaro zose z'Imana. Kugira ngo mushobore guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Haleluya. Derimani bagirire neza tugiye gusenga twinjire mu kiganiro cy'intambara yo mu mwuka. Data mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uri Imana ikomeye kandi Imana ihambaye. Uri Imana igira neza kandi Imana ishobora byose. Izina ryawe ryubahwe kandi ubwami bwawe buze. Ibyo ushaka bikorwe mu isi nk'uko bikorwa mu ijuru. Turagushimiye Data kugira neza kandi ushobora byose. Ishimwe n'ikuzo n'icyubahiro n'ibyawe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Imana ishobora byose. Amen. Haleluya. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza, Imana ibiyereke. Ya bakunzi b'iki kiganiro rede batangiye kumbipa ndabibona, ariko numpamagara ndi na hano sindi bukwitabe, fata telefone ariko nsohotse muri iki kiganiro. Imana rero ibahe umugisha kandi bagirire neza aho muherereye hose. Twinjiye mu kiganiro cy'intambara yo mu mwuka. Paulo yaravuze ngo igihe turi kuri iyi si tuba dufashe igihe mu ntambara. Satani afite misiyo eshatu, afite mission eshatu, cyangwa afite imihamagaro yahawe itatu. Yazanywe no kwiba, azanywa no kwica, azanywa no kurimbura. Niko kazi ka Satani. Umenye neza niba unamukorera uyu munsi, ariko azasoza kwishi kandi azasoza kurimbuye. Ubimenye neza niba uri n'igikoresho cye, ntabwo uzasoza neza. Kuko akazi kamuzanye ni kamwe, n'ukwiba, n'ukwica, n'ukurimbura. Ibi nibyo bintu byamuzanye. Haleluya. Ibi nibyo byazanye Satani. Kwiba, kwica, kurimbura. Niba uyu munsi unanamukoreye, umenye neza ko hari igihe kizagira azakwica. Hari igihe kizagera azakwiba. Hari igihe kizagera azakurimbura. Niko kazi ka Satani. Umukorera ubizi ko ariho uzasoreza. Uzasoreza kwibye, uzasoza kwishe, uzasoza kurimbuye. Niko kazi ke. Urabizi ikiganiro tuba turimo ni intambara yo mu mwuka. Satani rero ikintu cyamuzanye niko kazi ke. Ntabwo rero aduha kuruhuka, ntabwo aduha kuryama, ntabwo aduha gusinzira. Atubuza amahoro, aratuzonga, aratuzengereza. Haleluya. Aca imbere, aca inyuma. Iyo akubuza ashakira ku mugore, yabura umugore agashakira ku mugabo, yabura umugabo agashakira mu bana. Ariko aho niho Yesu yavuze ngo mbahaye ubutware n'ubushobozi gukandagira inzoka na Scorpio n'imbaraga z'umwanzi zose. Nta kintu na kimwe kizagira icyo kibatwara. Haleluya. Nta kintu na kimwe kizagira icyo kibatwara. Amen. Nta kintu na kimwe kizagira icyo kibatwara. So mutware intwaro zose z'Imana. Mwambare imbaraga z'Imana. Bibiliya ivuga muri Yakobo ngo murwanye Satani nawe azabahunga. Niba utari ready kurwanya Satani, niba utiteguye kurwanya Satani, Satani ntabwo azagenda. Niba utiteguye kurwanya Satani, ntabwo azava mu rugo rwawe. Niba utiteguye kurwanya Satani, ntabwo azava ku bana bawe. Niba utiteguye Satani, ntabwo azava muri biro yawe. Niba utiteguye kurwanya Satani, ntabwo azava muri ofisi, muri business yawe. Niba utiteguye kurwanya Satani,
hagazava mu rugo rwawe mwambare intwaro zose z'Imana muhaguruke murwanye satani nawe azabahunga rwanye satani akuvire mu bana rwanye satani akuvire mu rugo rwanye satani akuvire mu bucuruzi rwanye satani akuvire mu maproje rwanye satani akuvire mu mishinga rwanye satani akuvire mu buzima rwanye satani akuvire mu nzira y'agakiza rwanye satani nige cyo guhaguruka ukambara imbaraga ngo kanguka kanguka muri Yesaya 52 kanguka kanguka wambara imbaraga zawe ambara imyambaro yawe y'umurimbo yewe mukobwa wajyanye urimbo he haleluya kukutakebwe n'uwanduye batazongera kubonaho binjira mu buzima bwawe ihungura umukungugu haleluya kubirenge uhaguruke uhagarare iki ni gihe cyo kugira ngo uhaguruke iki ni gihe cyo kugira ngo urwanye satani ibyakozwe n'intumwa igice cya 12 usomye icyo gice cyose tubona bafata Petero bari bamaze kwica Yakobo bashaka kwiyongeza Petero Yakobo bamufasha itorero risinziriye basanze itorero risinziriye abera bari basinziriye umwanzi aramufata aramwica ngo abonye neza Herode abonye ko anejeje abayuda ngo ashaka kwiyongeza na Petero aramufata amushyira muri gereza amugejeje muri gereza ngo yashakaga kumwica ku munsi ukurikiye wa Pasika ngo kugira ngo anezeze abayuda amuhabwe nk'Imana abayuda bamuhabwe nk'Imana amwice noneho bongere bishime cyane ariko noneho bisanga itorero rya bimenya itorero rya bimenye ku mwanzi yabagezemo itorero rya bimenye ku mwanzi agiye kubamara bibiri ravuga ngo abitorero bibumbira hamwe barasenga basengera Petero bafata amasengesho barasenga bajya imbere y'Imana barasenga banga urupfu rwa Petero bararwanga bararwanga barasenga bararwanga barasenga bararwanga bajya imbere y'Imana barasenga bajya imbere y'Imana baringinga bahamagara Imana bahamagara Petero bibiri ravuga ngo marayika w'Imana amanuka mu ijuru aragenda yinjira muri gereza ageze muri gereza acagagura inzugi acagagura iminyururu yari mufasha amaboko acagagura yari mufashe amaguru amukoma mu mugongo aramubwira ati nkurikira ngo igihe byamubagaho ngo yarameze nkurota ko nawe ntiyemeraga ko ibirimo bimubaho bishobora kumubaho ariko itorero ryarahagurutse haguruka urwanye umwanzi azavukuvira mu rugo haguruka urwanye umwanzi azakuvira mu kazi haguruka urwanye umwanzi azakuvira mu buzima haguruka urwanye umwanzi azakuvira mu nzira y'agakiza haguruka urwanye umwanzi fatanya n'abera musenge fatanya n'abera mwinginga Imana haleluya iyegereza abantu bakomeye mu gusenga iyegereza abantu bakomeye mu kujya imbere y'Imana bagufashe gusengera ikibazo ufite murwanye satani na wazabahunga barasenga barasenga ngo ageze ku rugi rwa mbere abona rurafungutse ageze ku rwa kabiri abona rurafungutse ngo ariko ngo muri we yarameze nk'urota ngo agera ku rwa gatatu rwari rukinze rw'igipanga narwo abona rurafungutse ngo abonageze inyuma yaro ngo ageze inyuma yaro ngo nibwo amenye ko ibirimo bimubaho atari inzozi ngo ahubwo amenye ko ari marayika w'Imana wagendereye ubuzima bwe n'ubugingo bwe reka hagira umuntu ugendererwa na marayika w'Imana muri aka kanya aho ndimo mvugira hagira umuntu ukorwaho n'Imana muri aka kanya hagira umuntu ubohoka muri aka kanya hagira umuntu utandukana n'umwuka w'uburozi ku buzima bwe hagira umuntu utandukana n'umwuka w'uruzingo ku buzima bwe hagira umuntu utandukana n'umwuka w'intambara ku buzima bwe turi mu ntambara yo mu mwuka mu izina rya Yesu Kristo w'Nazareti ndagaba igitero muri aka kanya cy'imbaraga zose zifasha ubuzima bwawe n'ubugingo bwawe wowe nkurikiranye muri aka kanya ndacagagura buri mugozi waruhushya ubuzima bwawe ndavunagura buri imbaraga z'umwijima ndavunagura buri imbaraga z'umwanzi ndasenya imikorere y'uburyo bwose mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti Imana ishobora byose reka hagira umuntu wakira kubohoka muri aka kanya reka hagira umuntu wakira ikiganza cy'Imana muri aka kanya mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ngo aragenda ngo ageze mu rugo iwe arakomanga ariko asanga itorero ryateranye rirasenga itorero riri mu mbaraga z'Imana rirasenga barimo baramusengera barimo baramubohoza banze kwapfa banze urupfu ku buzima bwe lebo zeketa barasenga bajya mu mbaraga z'umwuka barasenga bajya mu mbaraga z'umwuka wera barasenga binjira mu buntu bw'Imana budasanzwe barasenga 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 babohoza ubuzima bwe barasenga bahamagara Imana
Imana yumva gusenga kwawo. Imana yohereza malayika ngo igihe yakomangaga umuja we bitaga Roda za gufungura abaza ati ninde yumva ngo izwi nirye asubira arabwira ati yemwe Petero ageze bati reka bati ibyo bintu uvuga birashoboka yavate muri iriya gereza yavate mu maboko ntibabyizeraga ariko barabisengeye gusenga kuzana impinduka sengera ikibazo urimo Imana izagikukuramo sengera ibihe bigoye urimo gucamo Imana izagutandukanya Imana izavunagura imbaraga z'umwanzi Imana izavunagura imbaraga z'umwijima ku buzima bwawe turi mu ntambara yo mu mwuka reka tujye mu ijambo ry'Imana reka tujye muri Yesaya 47:12 aravuga ngo nuko komeza ibikagiro byawe n'uburozi bwawe uko bingana ibyo wahirimbaniye uhereye mu buto bwawe aharaho bizagira icyo bikuvura aharaho bizatuma unesha komeza ube muri zo mbaraga z'umwijima komeza ube muri zo mbaraga z'umwanzi ube mu burozi ube mu bikagiro byawe komeza ube muri zo nzira komeza ukora ibyo bikorwa ahari uribaza ko hari icyo bizamarira ubuzima bwawe ahari uribaza ko hari icyo bizakuvura turi mu ntambara yo mu mwuka kandi ni mu mbwiriza abantu baraza kwakira kubohoka abantu baraza kwakira kubohoka imbaraga z'umwijima z'umwanzi ziraza kuva ku buzima bwabo no ku bugingo bwabo haleluya mu minsi mikeya ndaza gutegura abantu bajye baza hano bashima Imana abantu Imana irimo babohora mu mbaraga z'umwanzi mu mbaraga z'uburozi mu myuka mibi haleluya komeza ibikagiro byawe n'uburozi bwawe aharaho wibaza ibyo wahereyemo kuva ukivuka ibyo wabayeho kuva ukivuka aharaho wibaza ko hari icyo byakumarira aharaho wibaza ko hari icyo byakuvura aharaho wibaza ko hari icyo byakugezaho nta na kimwe haleluya kuva 7:11 kuva 7:11 thank you Jesus haleluya uri mwiza Yesu ndagukunda amen farao nawe ahamagaza abahanga haleluya farao ahamagaza abahanga n'abarozi aribo bakonikoni ba Egypta nabo babigenza batyo babikoresheje uburozi bwabo farao ahamagara abarozi bakora iby'ubukonikoni bwabo bakora iby'uburozi bwabo haleluya bakora iby'uburozi bwabo bakora ibintu bikomeye babigenza gutyo bakora ibintu by'uburozi mu buzima bwabo no mu bugingo bwabo ndananiza imbaraga z'uburozi muri aka kanya mu izina rya Yesu ku buzima bw'umuntu wari we wese unkurikiye bakuboheye ahantu bagufatiye ahantu wizengurukaho umwaka wa mbere ukizengurukaho umwaka wa kabiri ukizengurukaho umwaka wa gatatu ukizengurukaho umwaka wa kane uba mu buzima budahinduka uba mu mateka adahinduka uba mu bihe bigoye ubuzima bwawe uraryama n'usinzira urambara n'uberwa urarya n'uhaga ubayeho ntubayeho haleluya Imana ya Abraham Isaka na Yakobo ibohora ubuzima bwawe farao ahamagara abakonikoni n'abarozi ahamagara abapfumu n'abarozi baraza bakorera imbere ya Mose ibintu by'uburozi bakora ibintu bifatika bakora ibintu bifatika bakora ibintu bigaragara bakora ibintu biboneka bajya bakora ibintu bifatika ku buzima bwacu bajya bakora ibintu bigakunda ku buzima bwacu bajya bakora ibintu bigakunda mu mibereho yacu Uwiteka Imana Abraham Isaka na Yakobo ibohora ubuzima bwawe ndetse n'ubugingo bwawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti gutegeka 28:48 utegeka kwa 2:28:48 haravuga ngo nicyo kizatuma ukorera ababisha bawe Uwiteka azaguhagurukiriza ufite inzara n'inyota no kwambara ubusa n'ubukene bwa byose kandi azashyira ku rutugu rwawe umutwaro w'uburetwa uremereye udakurwaho azahagurutsa haleluya azaguhagurukiriza uguteza ubukene bwa byose ubukene bwa buri kintu cyose ubu umukene wa buri kintu cyose azagwiza uburetwa ku bitugu byawe azagwiza uburetwa ku buzima bwawe ndasenga Imana Abraham Isaka na Yakobo ngo ikure uburetwa ku bitugu byawe ikure uburetwa ku buzima bwawe ibohora ubuzima bwawe ikora imirimo ikomeye kandi ihambaye ku buzima bwawe
ikure kure mu izina rya Yesu. Buri kintu cyose gifasha ubuzima bwawe, buri kintu cyose cyanze kurekura ubuzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Witeka Imana agira icyo akora, witeka Imana abohora ubuzima bwawe, witeka Imana ruhura ubuzima bwawe, witeka Imana kwambutsa iyo nyanja, witeka Imana gukure muri ako kaga, witeka Imana gukure muri iryo shyano, witeka Imana abohora ubuzima bwawe. Uri murankurikira muri aka kanya, wenda uri muri biro yawe, wenda uri wawe mu rugo, wenda urahura hariho hose ntago mbizi, ariko ndashaka kuvugana nawe muri aka kanya ngo witeka Imana akubohore muri aka kanya. Imbaraga z'Imana zishobora guturuka ahantu muri aka kanya. Uri mukurikira na televiziyo, ubuzima bwawe ntibushobore gusigara nkuko bwari bumeze. Ijambo ry'Imana rivuga muri Yesaya ngo nzatuma ijambo ryanjye naryo ntabwo rizagaruka ubusa. Ni ku ijambo rivuga ngo murwanye Satani nawe azabahunga. Haleluya! Murwanye umwanzi nawe azabahunga, murwanye umwanzi nawe azabavaho, murwanye umwanzi azajya kure yanyu. Ni gihe cyo kugira ngo uhaguruke. Urabizi ko ufite ikibazo, ntabwo bihagije. Haguruka ugire icyo ukora, haguruka usenge, haguruka urwanye umwanzi. Urabizi ko ubuzima bwawe buboshye, urabizi ko ubuzima bwawe buri mu kaga. Nawe urabizi, ufite ibimenyetso birenga kimwe, ufite ibimenyetso birenga bibiri, ufite ibimenyetso birenga bitatu, ufite ibimenyetso bikomeye ku buzima bwawe no ku bugingo bwawe. Ariko Imana ishobora kubohora ubuzima bwawe, ariko Imana ishobora kubohora ubugingo bwawe, ariko Imana ishobora kukwiyereka, ariko Imana ishobora kukwigaragariza, ariko Imana ishobora kugukoraho, ariko Imana ishobora kuguhambura. Tubonye Imana ihambura abantu bari kure. Izere Imana irakora igitangaza mu buzima bwawe, izere Imana irakora igitangaza mu kubaho kwawe, izere Imana irahindura ubuzima bwawe. Iki ni cyo gihe cyo kuzamura ibiganza byawe, ukazamura amaboko yawe, ubugingo bwawe ukabuha Yesu. Haleluya! Yesu aravuga ngo abarushye, abaremerewe, nimuze munsange nanjye ndabaruhura. Yemwe abarushye n'abaremerewe, iryo jambo nta wundi muntu warivuga. Ntabwo perezida wa Amerika Biden yarivuga, ntabwo yabitinyuka. Ntabwo umwami kazi w'Ubwongereza yabitinyuka. Haleluya! Ntabwo perezida wa China yabitinyuka ngo avuge ngo yemwe abarushye n'abaremerewe, mwese nimuze munsange ndabaruhura. Ariko Yesu aravuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe, mwese aho muherereye, nimuze munsange ndabaruhura. Ni igihe cyawe cyo kugira ngo utere ubutambwe, ni igihe cyawe cyo kugira ngo wizere Imana. Haleluya! Imana izagukureho ngo nzabateze ubukene bwa byose, ubukene bwa byose, ubukene mu butunzi, ubukene mu rushako, ubukene mu rujyaro. Ahantu hose uba ufite ikibazo, ahantu hose uba ufite akaga, ahantu hose uba uri mu byago, Imana ishobora kuguhindurira amateka kuri isaha uyizeye. Imana yagira ikintu ikora ku buzima bwawe no ku bugingo bwawe. Imana yashobora kugutwara ku rundi rwego. Imana yashobora kugira icyo ikora. Dufite ubuhamya, hari ibyo Imana yakoze mu buzima bwacu, hari aho Imana yadukuye hari hakomeye. Ariko tumaze kumenya ko aho turi dukeneye ubutabazi buva ku Mana, tukazamura ibiganza ubugingo tukabwagurira Kristo. Kristo hari icyo yakoze ku buzima bwacu. Nawe uyu munsi ndashaka kukubwira ngo hari icyo Kristo yakora ku buzima bwawe, hari icyo Kristo yakora mu mibereho yawe, hari icyo Kristo yakora. Haleluya! Hari icyo Kristo yakora. Yesaya ibice cumi, Yesaya ibice cumi. Urakoze mwami Yesu, uri mwiza. Haleluya! Yesaya ibice cumi umurongo wa 27, ibice cumi 27 haravuga ngo uwo munsi umutwaro baguhekeshaga uzakuva ku bitugu, kandi uzakurwa no kuburetwa bagushizeho, uburetwa buzamarwa no gusigwa. Uwo munsi umutwaro baguhekesheje, uwo munsi umutwaro bahekesheje ubuzima bwawe n'uburetwa bagushizeho bizakuvaho, kandi bizamenagurwa no gusigwa, bizavanwaho no gusigwa, bizakurwaho. Uburetwa bagushizeho, imitwaro baguhekesheje, hari imitwaro baduhekesha, umutwaro ukaba ku buzima bwawe bakawuguhekesha, hari ikintu kirimo kikubaho, amaso yawe arakibona, amatwi yawe aracyumva, n'umutima wawe urakikwemeza. Urakwemeza ko hari umutwaro washyizwe ku buzima bwawe, urakwemeza ko hari uburetwa bwagiye ku buzima bwawe. Imana ishobora kuguhindurira amateka, Imana ishobora kugukuriraho uwo mutwaro. Hari ahantu nzi neza ntemererwaga kurenga, hari ibintu nzi neza ntemererwaga gukora, hari abantu nzi neza ntemererwaga guhura nabo,
hari ibintu mu buzima bwanje nemererwaga kuba byo. Oh my God, hari ibintu bitashobokaga mu buzima bwanje, hari ibintu bitashobokaga mu muryango wanje, hari ibintu bitabagaho rwose, hari ibintu nari mbizi ko bidashobora gukunda, ariko nari nizera Imana. Ndavuga igitondo kimwe Imana izampindurira amateka, igitondo kimwe nzahura n'igitangaza cyanjye, igitondo kimwe nzahura no kubohorwa ku buzima bwanjye. Hari ikintu nari nzi mu buzima bwanjye, hari ikintu nari nzi mu mibereho yanjye, hari amateka nari nzi mu buzima bwanjye, hari ubuzima nacagamo, hari ibintu narwanye nabyo ku buzima bwanjye. Murwanye Satani, Satani nawe azabahunga. Hari ubuzima nzi neza, hari ahantu nzi neza. N'uyu munsi hari ibyo ndimo ndwana nabyo neza. Hari aho nzi umwanzi atifuza, hari aho nzi neza atifuza ko nagera, hari aho nzi neza atifuza ko najya, hari ibyo nzi neza atifuza ko nabamo. Ariko namenye ijambo rimwe rivuga ngo murwanye Satani nawe azabahunga. Haleluya. Ngo nabonye Satani aza yarameze nk'umurabyo, mbahaye ubutware n'ubushobozi gukandagira inzoka na sikoropiyo n'imbaraga z'umwanzi zose, ngo dufata miri iby'umwanzi atakereza n'ibyagambiriye ku buzima bwacu, tukabyangiza, tukabyanga. Haleluya. Tukabyanga, tukabyiyambura. Icyumweru gishize, haleluya, icyumweru gishize ngira ngo nibwo nababwiye ku mugore umwe, umugore w'umunyakanani kazi yaje afite akana karwaye kari karembye, aza yirukanka asanga Yesu, azamuye ibiganza mutakira muborogera, atakana kanje kameze nabi, akana kanje kararembye, akana kanje karenda gupfa, ngirira imbabazi ugakize, ngirira ubuntu. Niko kana konyine yari yarabyaye, arataka mbati nyiriza kana kadapfa nkasigara mpagaze njyenyine. Yesu areba umugore ntiyamugirira imbabazi, aramubwira ati sinafata ibyo kurya by'abana ngo nindangiza mbihimbwa. Yari umugore uvuka mu muryango mubi, yari umugore uvuka mu muryango uvumwe, wayo wari umuryango yavukaga mu muryango usa naho watawe inyuma, ku buryo Yesu atashoboraga kugirira imbabazi. Ariko umugore yarafite kwizera gukomeye, yarari yarangije kumenya ko agomba gusohoka muri ubwo buzima no kurwanya umwanzi akarekura ubuzima bwe. Hagiye umuntu wiyemeza muri aka kanya. Satani ntabwo agutinya nubwo waba utwara imodoka nziza, Satani ntagutinya nubwo waba ufite amafaranga menshi, Satani ntagutinya nubwo waba ujya muri biro ikomeye. Satani ntabwo agutinya, aragusura, arakugenderera. Nubwo waba ufite umuzamu, nubwo waba ufite umurinzi ku gipangu, arakugenderera, aragusura, agakora akazi ke kugeza igihe uzamenyera uburyo barwana intambara y'umwuka, kuko yaguteye mu buryo bw'umwuka, nawe uzamurwanyiriza mu buryo bw'umwuka. Haleluya. Nawe uzamurwanyiriza mu buryo bw'umwuka. Amen. Yesu arambwira ati sinafata ibyo kurya by'abana ngo mbihimbwa. Uyu mugore arambwira ati databuja, hari ikintu kimwe cyo shaka kukibutsa, ibyo uvuga niko bimeze ku buzima bwanjye, ariko imbwa nazo zitungwa na ba sebuja, ibyo ba sebuja basigaje nibyo zirya. Yesu aravuga ati wa mugore we, kwizera kwawe kuragukijije. Amugirira imbabazi, aramukiza, amukiriza n'akana. Haleluya. Ava mu muryango w'imbwa yinjira mu muryango w'abana, ahinduka umwana. Umugore rero arya ku byo kurya by'abana, nawe ushobora kurya ku byo kurya by'abana. Imana yaguhindurira amateka, nawe ukarya ku byo kurya by'abana. Imana yaguhindurira amateka, nawe ukakira umugisha uva ku Mana. Imana yaguhindurira amateka, ikakubohora, ikagukorera ibitangaza. Haleluya. Ikakubohora, ikagukorera ibitangaza. Haleluya. Ikakubohora, ikakugirira neza, ikabohora ubuzima bwawe. Ndimo nsoza, nkunda kwigisha ntanga ubuhamya. Ejo bundi nasenganaga n'umwana umwe w'umukobwa, yari afite imyaka myinshi. Haleluya. Mu myaka myinshi nta nubwo, umukobwa mwiza cyane ufite uburanga, umubonye nawe avuga uti umukobwa afite uburanga, ariko ari mu myaka za mirongo nta n'umuntu uranamuteretaho na rimwe. Arasenga, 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 yinjira mu Mana, arasenga, arasenga. Mu myaka mirongo inirenga abona umuntu, amaze kubona umuntu amubona rimwe gusa, aramubwira ati nagukunze, bahurira ahantu mu mahanga, nagukunze, aheruka iyo nagukunze. Aragenda arabura, ahageze haraza aravuga ati mukozi w'Imana mfasha dusenge. Turasenga, turasenga, umugabo aho yari ari kuri Imana imukurayo, iramuzana. Ejo bundi yakoze ubukwe, izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Imana ikura,
ibyo bintu byakurikiranaga ntabwo ari we wenyine yarafite bakuru yarazi cyarwana nacyo benshi utabara bacaga muri ubwo buzima bacaga muri zo ntambara bacaga muri ako kaga gakomeye yarazi cyarwana nacyo ni giki turarwana tugeza dutsinze tubohoye ubuzima bwe ubuzima bwe burabohoka Imana imukorera igitangaza izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro nawe umurikirana muri aka kanya Imana yakora igitangaza ku buzima bwawe Imana yakora igitangaza ku bugingo bwawe ngiye gusengana namwe muri aka kanya ngiye kubashyira amaboko y'Imana ngiye kubashyira mu biganza by'Imana ngiye gusaba Imana Imana igira umuntu ikorera igitangaza wende urankurikirana uri mu bitaro muri aka kanya oh mana yanjye wende urankurikirana urwayo uri mu rugo baragucyuye Imana ishobora gukora ibirenze ibyo mwibwira nibyo mutekereza mbonye abarwayi ba kansa bakira mbonye abarwayi ba diabete bakira mbonye abarwayi b'indwara zikomeye zidakira bakira mbonye bizera Imana igakora ibitangaza nababwiye ngo nzabazanira abantu hano batanga ubuhamya ibi ni Imana yagiye ikora mu buzima bwa bifatika bigaraga mbonye Imana ikora ibintu birenze nanjye nkavuga ngo Mana nkubonye ubundi buryo ntari inkuzi mbonye Imana ishobora gukora ibyo abantu batibwira nibyo abantu badatekereza Mana yacu kandi Mana nziza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti ndasengera abantu bakurikiranye muri aka kanya mu izina rya Yesu uwaba urwaye indwara zikomeye bakubwiye ko izo ndwara zidakira Imana ishobora gukora igitangaza ku buzima bwawe Imana yakubohora Imana yagukura mu byaha Imana yakuhindura ubuzima bwawe Imana yagutwara ku rundi rwego Imana yagukorera igitangaza muri aka kanya Imana yabohora ubuzima bwawe imigozi igufashe yose yacika imbaraga zigufashe zose zagukurwaho imyuka ikurwanya yose yakubitwa hasi yashwanyuka kandi yakubwaho ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti Imana ishobora byose Mana Abraham Isaka na Yakobo Mana igira neza se umwami wacu Yesu Kristo uri igitare gikomeye kandi uri igitangaza tubonye ubohora abantu kuva mu bihugu bitandukanye kuva mu bice bitandukanye kuva mu migabane itandukanye tubonye abantu batanga ubuhamya hari icyo wakoze ku buzima bwabo no ku bugingo bwabo Mana bagirire neza Mana biyereke Mana bakorera ibikomeye n'ibihambaye bakorera ibitangaza n'ibimenyetso bohora ubuzima bwabo bakize biyereke nitujya kugaruka ahangaha kuwa kabiri mwami bazaba bafite ubuhamya bw'ibitangaza n'ibimenyetso wakoze ku buzima bwabo no ku bugingo bwabo ndagushimiye ndaguhimbaje nguhereje ikuzo n'icyubahiro kubwo wumvishe gusenga kwacu kandi ukoze ibikomeye ukoze ibihambaye n'ibitangaza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti Imana ishobora byose amen Imana ibahe umugisha kandi bagire neza niba ushaka gukontakta telefoni zanjye ushaka ko twasengana telefoni ni 0788 86 83 23 dusubiremo 0788 86 83 23 urimo urazibonaho imbere yawe kuri screen hanyuma niba ukeneye ko dusengana kuwa kane nsengana n'abantu kuva saa yine kugeza mu masaha kumi rwose mbanganira n'abantu mbasengana n'abantu dufata gahunda y'amasengesho dusengana izi nyigisho zishatse wazikurikirana kuri YouTube ya Living Word Church wandika ijambo Living Word Church ako kanya uhita ukurikirana izi nyigisho ziriho nyinshi cyane abantu barabohoka mu buryo bukomeye kandi mu buryo buhambaye kuva ku migabane yose y'isi Imana igirira abantu neza Imana ibohora ubuzima bw'abantu so wajya uzikurikirana rero Imana Abraham Isaka na Yakobo ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti Shalom.